Rwose wapi, nawe usigaye umeze nk'aba bagore bapfa bazanira abakozi amakariso ngo nibafure. Do, ndebera amasutiya, n'ukuri kw'Imana. Mugize ngo iki? Uzi ko nahita nkwirukana? Oya, mabuja, ryari rincitse nari mvuze. Rupaca, Rupa! Ye. Mva mbese, uko kiba cyita aya mazi washyize hano, yashyire sobuja muri Mabuja, nubwo kugira ngo nkwitabe nguki? Karame. Karame? Karame se byatuma udapfa? Papa se. Ntabwo Jyana amazi muri ntabwo dushe. byakubuza gupfa ukindutse. Maze Urumva? Amagambo yagutanze kuvuga. Mazi ya bosi wanjye sha. Rupaca, Rupa! Ye. Vayo hano. Yego mabuja. So uvuye? Nari mvuye kunyara. Iki? Nako kwihagarika, nari bagiye ko ibyo ari ibyawe. Hari igicucu. Wagiye ugabanya ubugoryi kato. Oya, ntabwo ari ubugoryi, ariko Igihe nagushakiye ngo ngutume isabune yo koga, ukagenda Ku muhanda se? Mana yanjye. Ahubwo reka ngende. Unesha umutwe, unesha umutwe. Mabuja, ariko nawe ntukajya ukabya. Ubu reka nkubwize ukuri, nta n'undi mukozi nunanyirukana, nta n'umukozi wabona mwiza nkanjye, nta n'uwo wabona wamukura hehe? Enda jya kuzana isabune yo koga ku muhanda. Ku muhanda? Ihute. Ndaje kabisa. Ubu ugiye guhura na ka gakobwa ko kwa Nuzo w'ubu mu muhanda mu Ntabwo muganga. ushaka umugore ukuruta neza. Umva mbese uko cyabaye, ihute jya kunzanira isabune. Ubu se ubu yamesera cyangwa yarikubise hasi n'ibizinga? Amafaranga nzayamukata, arabeshya. Imyenda aba yica gutya, nzayamukata. Se umutuku yabuze isabune se, cyangwa yinitse aranga aranika? Mana yanjye! Makuru? Meza. Nari ngukumbuye. Nkumbuye mu kanya, ntitwari kumwe mu gitondo tugiye Erega kuvoma? njye iyo hashize nk'isaha mba nk'unakubona, mba numva yashira igihe. Nta se bimeze bite? Mbere nta kigenda pe. Cyamubuja nyine cyagiye mu kazi, ndi kurundanya twa dukoresho. Uzi ko dufite gahunda yo kubana. Uzi njye ahantu mbigeze? Nagize amahirwe, bariya bantu ni amadage, ndimo ndabimura. Oya. Ikintu gisigaje. Ariko chérie, nta nubwo ujya kunyuza amarenge. Ngenda nta mbaraga nifitiye, yaranda gusiga. Nko kuzabatwara intebe, ubundi urugo rugahita. Noneho rero ikindi, uzi ikindi kintu cyari kirimo kigoye se? Noneho kiriya kigore ni cyabiri hanze ubu ngubu. Amakariso uzambara warabyibushye yose narayazanye, amasutiye uzambara amabere yabaye manini maze kubyara yose ubu ngubu ni tayari. Noneho icyitwa udufurushe tutwombo. Duva gahunda ariya ahubwo. None se wowe bigeze he uri? Chérie, yaje itakaye mu cyobo, yatakayemo ibyo uri koga kindi. Umva mbese. Iyo uri bwoge niwe uyimenye. Ntabwo ndi nyirekanome paca ku muhanda ngo nisabune. Ariko reka nkubaze chérie, everyday urajya utuma urupaca ku muhanda, urupaca ku muhanda, mbese nawe wakigiriyeyo? Namutuma se namuzaniye. Ariko chérie, ntabwo nakurenganya umugore wanjye, ayo mabuno yawe yanteranya n'abagabo. Nibyo. Dawe urakoze. Njye nanjye nyiri ibyombo nararundanyije, amasahani, amakuvurori meza yabo, inkweto zawe nyine za congo tuzajyana mu cyaro. Reka da. Ntabwo si ubwo uri kubyumva. Shararaga bro, rwambara supuresi, nta nkweto y'ingozi Zose rugira. gisigaranye. Niyo cyakoranye ubukwe ejo bundi cyari cyayikodesheje sha, nicyo kubona mbona baraje barayitwaye. Ngo sawa. Ariko none se wowe uri kubona ugenda ubikora neza bikemera nta kibazo? Chéri, ni ukuri ndi kubikora neza cyane, nuko wabaye byose mbishyira ku murongo nyine, nkamenya n'uko mbihisha. Hano warongora ukuntu urimo kugenda rukebuka. Biriya ni ibyana byo muri karitsiye nyine biba. Turiya ni urwo mu gikoma cya voka n'urugendo. Ntabyabazi, mwihorere. Ubundi Ariko bizacamo, mwihorere. Ubundi rero buriya rero sha, ubu ngubu ndi hafi kugutsindira, urumva? Oya. Ahubwo ikintu gisigaye, umva se, ahubwo hazashakisha uburyo, ariko ikibazo ni kimwe. Fasha, bagura do akanusu k'ubugari, wenda nari nzi ko nzazana n'umufuka w'umuceri, wenda Ntugire n'uw'akawunga ikibazo, biba ku buryo bihari. umva Biba bihari. Biba bihari? Tuzabipakira. Okay, noneho wowe uzabikore gutyo, udashaka uzahita uzana mu mabuno, uzimabuje ibibuno afite, wagira ngo nibyo bazanye bamuteraho ariko. Ninza nanjye nzahita nitetera, chéri, utabona kano kabuno kazahita. Ni ukuri kw'Imana rwose ugomba kubyibuha, kuko iyo nkurebye mbona umeze nk'ihene irimo kurisha ku rugo. Hey, hello. Ntuzi chéri, wa mukozi wanjye Rupaca yagiye he? Namutumye isabune ku muhanda. Tumye ku muhanda. Okay. Noneho ntacyo ko ndebe, ariko ntabwo nabona amafaranga yo kuguha. Akira ugende uyabaye, ayandi tuyabaye ejo. Ubwire Rupaca rero akore ya mirimo ejo vuba, nangiye gushakisha akazi. Nta kundi. Sawa, kazi keza, chéri. Noneho nugisanga aho ku muhanda ukimbwiye gitebuke. Eh, sawa, ndakibwira. Ariko chéri, nawe hari akantu utayemo. Kibwire gitebuke. Eh. Cyaba yanditse imyenda. Ariko Reba noneho ukuntu cya gikozi kiba cyahindutse ubu, yameshe koko. Yewe. Rebera ibizinga. Rero buriya rwose reka kuri ziriya tariki gahunda zose tuzabikora. Hawe. Bosi wanjye, ko nukuri ko Imana murazindutse ku kazi noneho uyu munsi. Baragutuma guhaha ukahagarara hano. Oya, nyako twaba turimo tuganira. Funga kinwa. Haganiraga nta kibazo bose. Reka nkubaze. Bagutumye ryari? Nyine habaye igihe ki? Ni mu kanya. Ngiye ntariye. Icyo ni icya mbere. Kandi umudamu yambwiye ko yagutumye kare. Ukaba waje hano gutiratenera hehe mu muhanda? None se bose, koko wewe wagiye kurongora mabuja utabanje kumutereta? Ariko twabashe guhana igihe. Nyine nanjye ni uku nguku bitangira, mba ndi gutereta kugira nanjye Eh, uba uri nzabashe gutereta. kubaka, kumutereta. Ariko reka nkubaze. Uranya ufashe ibyatsi ngo utayagwamo, uyitwa fasha uruka. Bose, nawe ntugakabye, kumva ko ushyizemo nawe ni kabi rwose. Jya umenya ko ukennye mu rugo vuba. Mu rugo vuba. Nawe ariko rero rwose ubukabya. Reba igihe nagitumiye, ni ukuri ubu baracyari kuzana isabune koko. Dore mbere ubu igihe nagutumiye wari ukiri kuzana Gusa abantu isabune. bari bahari buriya. He? Hariya kuri butike yo kwa Ni muri banki se wari utonze umurongo nawe? Gusa abantu baba bahari, ariko maze ubwo nuko ndijewe ndagiye ndababyiga bose, mpita nigezeyo ntabwo nimpereza isabune mpita nigenda. Narumiwe ngewe ubu ngubu. Utanamaye kinini se? Amagambo yagutanze kuvuka. Oya, ariko amaye n'igisabune kinini ahubwo. Ngaho genda umese ya myenda se vuba vuba, amasegonda 2 kandi mbona wayirangije wayanditse hariya. Mabuja, ibyo ntabwo mabuja, ngwino ngwino. Ubaye iki? Rwose wapi, nawe usigaye umeze nk'aba bagore bapfapfa bazanira abakozi amakariso ngo nibafure. Dondebera amasutiya n'ukuri kw'Imana. Mugize ngo iki? Uzi ko nahita nkwirukana? Oya, mabuja, ryari rincitse. Nari mvuze ngo nyine nawe ntabwo uri nk'aba bagore b'abapfapfa bazanira amakariso y'abagabo n'ayabo bambara n'amasutiya ngo abakozi bafure. Yakira imyenda yawe, njyewe byari bincitse buriya. Hakorwa nta nubwo uratangira koko. Mabuja, ibintu byose ni wane mu kanya gato nk'ako guhumbya biba birangiye. Umva mbese uko cyabaye, banza iyo sengeri ya bosi y'umweru bariyo, banza. Ndaje, reka nze nyivuge. Gira vuba, ngiye muri dushe nsanga Urasanga urangije. ari umweru yererana, ndayivuguta nishaka icike. Akazi kaba kakunanye, ahubwo amagambo ariyo urimo gusa. Aya we ntaribe, mabuja. Gira vuba. Nawe. Abantu babagiye ko kwa Cinara ejo, chérie.